mikono yote nilikuwa naweka hivi juu uone kama ni kichwa ndo kulikuwa nikatafuta. Umugabo we babanaga nubwo bafashe umuhoro ashaka kumwicisha ariko kubwa amahirwe abasha kurokoka maze wa muhoro ufata akaboko ke aba ariko gacika abikimo gatyo. Yatuganije byinshi ku nkuru y'ubuzima bwe ibabaje cyane ndetse yatunguye benshi. Niko majirana ya Veronica Daudi Kidemi. Yitwa Veronica, afite imyaka 32, atuye Arusha mu gihugu cya Tanzania, ari naho yavukiye. Ubu ni umwarimu w'umwuga ndetse yigisha mu mashuri abanza kuva mu myaka 7 ishize. Abana na mama we ndetse n'abahungu be babiri. Nyuma y'iby'umugabo we yamukoreye byatumye asigara ari ikimuga cy'ukuboko kumwe bitewe n'uko ukundi kwacitse, ubu nta kibana n'umugabo we ndetse ubu ari mu nzira zo gushaka gatanya ya burundu. Ntago ngikeneye kubana n'umugabo wanjye ukundi. Ubu nisego mfite abana banjye hano, ikindi naba njya kumushakaho ni igiki? Yatuganirije uko yabuze akaboko ke agahinduka ikimuga kandi yaravutse ari muzima nta kibazo na kimwe afite. Niko ntarishina 5 mwezi wa 9 mwaka 2020. Imyaka 2 ishize hari muri 2020 nari mvuye ku kazi. Umukoresha wanjye yaranyohereje ngo njye kuzana irangamuntu mu rugo. Byari mu masaha ya nyuma ya saa sita. Nta wundi mubano nari mfitanye n'umukoresha wanjye. Twaganiraga gusa ku byerekeranye n'amasomo ndetse n'akazi kanjye gusa. Umugabo wanjye amaze kumva ibyo, yahise aza ku kazi asakuza ndetse aburana cyane, abwira umukoresha wanjye ko nkora cyane kandi ari igihe cy'ibiruhuko. Umukoresha we yafashe umwanya uhagije asobanurira umugabo uburyo bafite gahunda yo kwigisha abana mu gihe cy'ibiruhuko mu rwego rwo kubafasha kwihuta no kurushaho kubafasha gusobanukirwa neza kandi ko bitanga umusaruro ku banyeshuri no ku mitsindishirize y'ikigo. Uyu mugabo ubusanzwe ukorera mu mujyi mukuru w'ubucuruzi wa Tanzania, Dar es Salaam, yakomeje guharira n'abayobozi b'ikigo ari nako bamusobanurira, ariko yanga kuva ku isima ndetse yanga kumva ibisobanuro bamuherezaga, bituma baraho bose batangara ndetse basigara bibaza niba nta kindi kibazo afite. Batuye hafi y'ishuri ndetse kuva iwabo ugera ku ishuri harimo iminota 15 gusa ugenda n'amaguru. Ubwo bamusabaga kuzana indangamuntu ye ku ishuri, yabanje gusaba umugabo we uruhushya, ariko ntiyamenye ko umugabo we yari yamaze gutegura indi migambi mibi. N'ubusanzwe uyu mugabo we yari asanzwe amuhotera kenshi ndetse hari hashize iminsi 2 gusa amumeneye telefone bitewe no gufuha. Mbere y'uko ajya ku ishuri yabanje kuvugana na murumuna we, ariko bitewe n'uburyo umugabo yarasanzwe afata umugore akeka ko ari we bari kuganiraho. Umugabo yakitse ko Veronica yaba ari kubwira murumuna we imyitwarire y'idahwitse mu gihe atari ko byari bimeze kuko atari nabyo baganiraga. Yaraje arabegera, ubundi ababaza impamvu bashobora kumara iminota 3 baganira bonyine. Yatekerezaga ko bashobora kuba bari kumugambanira, ibintu bitari byigeze biba. Buri gihe kandi uko Veronica yavugishaga papa we, umugabo we yaramutonganyaga akamubwira ko nta kintu akwiye kubaganira n'umuntu ushaje nka papa we. Buri gihe yabaga yikeka ibintu bidahari bitewe n'uko yari azi ko buri gihe yabaga yakoze amakosa azi neza ko nawe adashobotse. Alikatakata tu simu, amekuta mimi nimeongea na dada yangu, umeongea na dada yako dakika 3. Ilikuwa na kikao gani cha siri na familia ya kwenu? Unaongea na babako dakika ngapi? Ulikuwa majadili nini? Mnanijadili eh? Yaani si unajua yule mtu ambaye anakufanyia anakutreat ile badly. Kwa hiyo anajua ni ukiongea na ndugu zako unamwambia mambo yako. Ku kazi ka Veronica ubaga cyane umugabo we, ariko byarahindutse kuva umunsi aza ku kazi agatongana cyane. Byatumye bose babona ko ashobora kuba ari umugabo udashobotse, bitandukanye n'uko babikekaga bitewe n'uko buri gihe Veronica yababwiraga ko umugabo ari umuntu mwiza cyane kandi w'inyangamugayo ndetse wubaha buri umwe. Uriya munsi ajya gufata indangamuntu mu rugo, yahise yijyana ku ishuri ndetse ntiyatindayo, ahita agaruka vuba vuba adatinze. Ariko umugabo we yahise afuha cyane ndetse akeka ko umugore we yagiye kumuca inyuma akajya kuryamana n'abayobozi b'ikigo, bimutera umujinya mwinshi. Nkigera mu rugo hari hatuje cyane kurusha uko byari bisanzwe, maze ndahagarara mpamagara umukobwa waga mu rugo witwaga Rehema aritaba. Mubaza impamvu mu rugo hatuje cyane, nta muntu ukoma, nta radiyo ivuga, nta televiziyo icanye. Muri njye hari harimo ikintu kimburira ariko simbashe guhita nsobanukirwa. Umugabo wanjye yari yabafungiranye bose mu nzu kugira ngo bataza kubona ibyo agiye gukora. Nahamagaraga Rehema akitaba ariko ntabashe gusohoka ngo aze. Ngombe mbona amejifungiye uko ndani? Kumbe yeye ndo aliyewafungia ndani.
avuga ko umugabo we yaramaze kumwitegura ashaka kumwica kuko yaramaze umwanya munini cyane atyaza umuhoro we yiteguye guhita amwica igihe cyose yaba ageze mu rugo. Yahise asohoka mu nzu yambaye ikoti ry'umukara n'inkweto z'umukara. Ni ibintu ntazigera nibagirwa. Yahise aza yiruka ansanga. Nk'undi muntu wese wugarijwe, nanjye nakijijwe n'amaguru ndiruka. Ariko uko nari kwiruka kose, sinashoboraga kwiruka ngo musige. Ubwo yageragezaga gutema umutwe wanjye, umupanga wafashe akaboko n'umugongo. Naho mfite inkovu nyinshi cyane. Nahise ntaka cyane mvuze induru ndatabaza. Maze abaturage bahita baza ari benshi, baramuhagarika mbere y'uko anyica. Bikimara kuba umugabo yagerageje guhita atoroka, ariko abaturage bari bamaze kuhagera ari benshi bahita bamufata. Icyahise gikurikiraho ni ukujyana ikirego kuri polisi, maze Veronica nawe bamujyana kwa muganga. Haburaga gato ngo ashiremo umwuka kuko bari batinze cyane kumugeza kwa muganga. Yamaze amezi abiri mu bitaro, abaganga bamwitaho. Amaze gukira neza asubira mu rugo ndetse akomeza akazi ke ko kwigisha. Umugabo wanjye tuziranye kuva kera kuko namumenye niga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, ariko sinigeze ntekereza ko yagira ubugome bungana nk'ubwo yanyeretse. Mbere yari umugabo mwiza uzi gukunda ndetse no gutetesha, ariko nk'uko babivuga imyitwarire y'umugabo igaragara iyo afite amafaranga. Amaze kubona akazi nibwo imyitwarire yahindutse, maze ahinduka uwundi utandukanye n'uwo nari narakunze. Yarahindutse burundu kugeza ubwo umunsi umwe yamenye telefone yanjye. Nuko ndi kuvugana n'umuvandimwe tuvukana, ni ibintu bidasobanutse rwose. Avuga ko kimwe mu byatumye umugabo wahinduka cyane ari uko yakundaga kumva ibihuha, kandi byari byoroshye kumubwira ko umugore wamuca inyuma ndetse nawe agahita abyemera vuba nta n'ikimenyetso na kimwe gihari, maze ibyo byose bituma afata imyanzuro mibi ndetse idahwitse. Avuga ko umugabo we yarasigaye afite imyitwarire idasanzwe kugeza ubwo yarasigaye ataha akamubwira ko yahuye n'umukobwa mwiza ndetse bakagirana ibihe byiza. Ariko Veronica we buri gihe yagenzaga gake kuko yabaga ashaka amahoro, ntagire na rimwe atongana kuko yari azi neza ko umugabo we ari umunyamujinya kandi agira amahane. Igihe kimwe umugabo yagiye gukorera i Dubai maze amara y'umwaka, igihe cyo kugaruka kigeze yaratashye ariko ntigeze amenyesha umugore we ko yagarutse. Araza ashyika mu rugo nta kintu na kimwe yigeze abamenyesha, bitewe n'uko yatekerezaga ko umugore we yaba ari nko kumuca inyuma agahita amufatira mu cyuho. Ariko ntiyigeze na rimwe amenya ko umugore we yari inyangamugayo. Nubwo gusa yabuze akaboko ke, abasha gukora imirimo itandukanye hano mu rugo nko gufura imyenda ndetse n'indi mirimo itandukanye. Ariko avuga ko ahura n'ingorane nyinshi cyane ku kazi, cyane cyane nko kubasha kwandika ku kibaho. Aramutse abonye nka mudasobwa ndetse na projecteur byamufasha kurushaho gukora akazi ke neza. Agira abandi bagore inama yo kujya batinyuka bakavuga ihohoterwa bahurira na ryo mu ngo zabo, kuko bitangira umugabo agukubita waceceka, umugabo agakeka ko nta kibazo ari ibisanzwe, ubundi bikagera kure. Mwakoze kubana natwe, iyi ni Afrimax TV. Njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pastel. Mwibuke gukora subscribe.